Aba ni bamwe mu baturage bo mu ntara y'Amajyaruguru bakora umurimo w'ubuhinzi bavuga ko gahunda ya ejo heza bayibonye igisubizo cyiza kuko nabo ari ubwishingizi babonye buzabafasha kugera mu zabukuru barizigamiye, ariko bagasaba ubuyobozi ko yo yazasigasirwa ntizabe nka zimwe muri gahunda za leta zibaho zamara gushinga imizizi igahita ziburirwa irengero kandi zari zibafitiye akamaro. Twebwe nk'abahinzi uburyo bwo kuja muri ubwo bwiteganyirize cyangwa se asiranse ya ejo heza yaje ije gukemura ikibazo cyo kwiteganyiriza ejo hazaza. Ejo heza ni akabando k'iminsi, ni ukwiteganyiriza. Ni byiza cyane kugira ngo umuntu aje kwizigamira muri ejo heza kugira ngo amaramuko ye y'ejo n'ejo bundi azamugirire akamaro mu gihe azaba atagifite imbaraga zo gukora. Ubu ngubu tujya tugira impungenge aho tubona ibigega bimwe na bimwe byagiye biza bikaturyohera nk'abaturage, twamara kubyibonamo twaje kuba tukabona bicitse intege. Hari ibigega byagiye biza bigahitinga ukabona bishyizwemo imbaraga, aho ugiye hose wagira ngo ugiye no mu kabari ukumva ngo icupa umpaye ngo ni iry'agaciro. Ejo heza nk'abahinzi yari tubereye ntizabe nk'ibyo bigega byaje umunsi umwe bigahita bitsibangana. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Madamu Nyirarugero Dansira arasaba abahinzi kwitabira gahunda za leta harimo na ejo heza kugira ngo bazadire amasaziro meza babasha no kwirengera. Abahinzi bacu mwese mukwiye kwitabira gahunda za leta, cyane cyane kwitabira gahunda ya ejo heza. Umuhinzi gahunda ya ejo heza ni gahunda nziza ya Leta y'u Rwanda igamije kugira ngo tuzagire umuturage uzagira iherezo ryiza cyangwa se uzagira ejo hazaza heza, n'igihe muzamugeze mu zabukuru, igihe muzamura abasaza, muri abakecuru ariko muhagaze ubwo. Ejo heza ni gahunda ya leta igamije gufasha abanyarwanda n'abanyamahanga batuye mu Rwanda kwizigamira by'igihe kirekire, bityo bikazabafasha kuzabona pansiyo mu gihe bazaba bageze mu zabukuru. Amakuru dukesha urwego rw'igihugu rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB rugaragaza ko mu ngengo y'imari ya 2021-2022 akarere ka Gakenke ko gahega utundi ku gipimo cy'ijana na 71%. Twebwe nk'abahinzi uburyo bwo kuja muri ubwo bwiteganyirize cyangwa se asiranse ya ejo heza yaje ije gukemura ikibazo cyo kwiteganyiriza ejo hazaza. Ejo heza ni akabando k'iminsi, ni ukwiteganyiriza. Ni byiza cyane kugira ngo umuntu aje kwizigamira muri ejo heza kugira ngo amaramuko ye y'ejo n'ejo bundi azamugirire akamaro mu gihe azaba atagifite imbaraga zo gukora. Ubu ngubu tujya tugira impungenge aho tubona ibigega bimwe na bimwe byagiye biza bikaturyohera nk'abaturage, twamara kubyibonamo twaje kuba tukabona bicitse intege. Hari ibigega byagiye biza bigahitinga ukabona bishyizwemo imbaraga, aho ugiye hose wagira ngo ugiye no mu kabari ukumva ngo icupa umpaye ngo ni iry'agaciro. Ejo heza nk'abahinzi yari tubereye ntizabe nk'ibyo bigega byaje umunsi umwe bigahita bitsibangana. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Madamu Nyirarugero Dansira arasaba abahinzi kwitabira gahunda za leta harimo na ejo heza kugira ngo bazadire amasaziro meza babasha no kwirengera. Abahinzi bacu mwese mukwiye kwitabira gahunda za leta, cyane cyane kwitabira gahunda ya ejo heza. Umuhinzi gahunda ya ejo heza ni gahunda nziza ya Leta y'u Rwanda igamije kugira ngo tuzagire umuturage uzagira iherezo ryiza cyangwa se uzagira ejo hazaza heza, n'igihe muzamugeze mu zabukuru, igihe muzamura abasaza, muri abakecuru ariko muhagaze ubwo. Ejo heza ni gahunda ya leta igamije gufasha abanyarwanda n'abanyamahanga batuye mu Rwanda kwizigamira by'igihe kirekire, bityo bikazabafasha kuzabona pansiyo mu gihe bazaba bageze mu zabukuru. Amakuru dukesha urwego rw'igihugu rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB rugaragaza ko mu ngengo y'imari ya 2021-2022 akarere ka Gakenke ko gahega utundi ku gipimo cy'ijana na 71%. Twebwe nk'abahinzi uburyo bwo kuja muri ubwo bwiteganyirize cyangwa se asiranse ya ejo heza yaje ije gukemura ikibazo cyo kwiteganyiriza ejo hazaza. Ejo heza ni akabando k'iminsi, ni ukwiteganyiriza. Ni byiza cyane kugira ngo umuntu aje kwizigamira muri ejo heza kugira ngo amaramuko ye y'ejo n'ejo bundi azamugirire akamaro mu gihe azaba atagifite imbaraga zo gukora. Ubu ngubu tujya tugira impungenge aho tubona ibigega bimwe na bimwe byagiye biza bikaturyohera nk'abaturage, twamara kubyibonamo twaje kuba tukabona bicitse intege. Hari ibigega byagiye biza bigahitinga ukabona bishyizwemo imbaraga, aho ugiye hose wagira ngo ugiye no mu kabari
ukumva ngo gicupa mpaye ngo nijye agaciro ejo heza nk'abahinzi yari tubereye nizabe nk'ibyo bigega byaje umunsi umwe bigahita bitsibangana. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Madamu Nyirarugero Dansira arasaba abahinzi kwitabira gahunda za leta harimo na ejo heza kugira ngo bazadire amasaziro meza babasha no kwirengera. Abahinzi bacu mwese kubyo gutera gahunda za leta cyane cyane twitabira gahunda ya ejo heza umuhinzi gahunda ya ejo heza ni gahunda nziza ya leta y'u Rwanda igamije kugira ngo tuzagire umuturage uzagira iherezo ryiza cyangwa se uzagira ejo hazaza heza n'igihe muzamugeze mu zabukuru igihe muzaba muri abasaza muri abakecuru ariko muhagaze uguma. Ejo heza ni gahunda ya leta igamije gufasha abanyarwanda n'abanyamahanga batuye mu Rwanda kwizigamira by'igihe kirekire bityo bikazabafasha kuzabona pansiyo mu gihe bazaba bageze mu zabukuru. Amakuru dukesha urwego rw'igihugu rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB rugaragaza ko mu ngengo y'imari ya 2021-2022 akarere ka Gakenke ariko gahega utundi ku gipimo cy'ijana na 71%. Twebwe nk'abahinzi uburyo bwo kuja urugo bwiteganyirize cyangwa se asiranse ya ejo heza yaje ije gukemura ikibazo cyo kwiteganyiriza ejo hazaza. Ejo heza nakabando k'iminsi n'ukwiteganyiriza ni byiza cyane kugira ngo umuntu aje kwizigamira muri ejo heza kugira ngo amaramuko ye ejo n'ejo bundi azamugira akamaro mu gihe azaba atagifite imbaraga zo gukora. Ubu ngubu tuja tugira impungenge aho tubona ibigega bimwe na bimwe byagiye biza bikatujyohera nk'abaturage twamara kubyibonamo twaje kuba tukabona bicitse intege. Hari ibigega byagiye biza bigahitinga ukabona bishyizwemo imbaraga aho ugiye hose wagira ngo ugiye no mu kabari ukumva ngo gicupa mpaye ngo nijye agaciro ejo heza nk'abahinzi yari tubereye nizabe nk'ibyo bigega byaje umunsi umwe bigahita bitsibangana. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Madamu Nyirarugero Dansira arasaba abahinzi kwitabira gahunda za leta harimo na ejo heza kugira ngo bazadire amasaziro meza babasha no kwirengera. Abahinzi bacu mwese kubyo gutera gahunda za leta cyane cyane twitabira gahunda ya ejo heza umuhinzi gahunda ya ejo heza ni gahunda nziza ya leta y'u Rwanda igamije kugira ngo tuzagire umuturage uzagira iherezo ryiza cyangwa se uzagira ejo hazaza heza n'igihe muzamugeze mu zabukuru igihe muzaba muri abasaza muri abakecuru ariko muhagaze uguma. Ejo heza ni gahunda ya leta igamije gufasha abanyarwanda n'abanyamahanga batuye mu Rwanda kwizigamira by'igihe kirekire bityo bikazabafasha kuzabona pansiyo mu gihe bazaba bageze mu zabukuru. Amakuru dukesha urwego rw'igihugu rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB rugaragaza ko mu ngengo y'imari ya 2021-2022 akarere ka Gakenke ariko gahega utundi ku gipimo cy'ijana na 71%. Ejo heza kugira ngo amaramuko ye ejo n'ejo bundi azamugira akamaro mu gihe azaba atagifite imbaraga zo gukora. Ubu ngubu tuja tugira impungenge aho tubona ibigega bimwe na bimwe byagiye biza bikatujyohera nk'abaturage twamara kubyibonamo twaje kuba tukabona bicitse intege. Hari ibigega byagiye biza bigahitinga ukabona bishyizwemo imbaraga aho ugiye hose wagira ngo ugiye no mu kabari ukumva ngo gicupa mpaye ngo nijye agaciro ejo heza nk'abahinzi yari tubereye nizabe nk'ibyo bigega byaje umunsi umwe bigahita bitsibangana. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru Madamu Nyirarugero Dansira arasaba abahinzi kwitabira gahunda za leta harimo na ejo heza kugira ngo bazadire amasaziro meza babasha no kwirengera. Abahinzi bacu mwese kubyo gutera gahunda za leta cyane cyane twitabira gahunda ya ejo heza umuhinzi gahunda ya ejo heza ni gahunda nziza ya leta y'u Rwanda igamije kugira ngo tuzagire umuturage uzagira iherezo ryiza cyangwa se uzagira ejo hazaza heza n'igihe muzamugeze mu zabukuru igihe muzaba muri abasaza muri abakecuru ariko muhagaze uguma. Ejo heza ni gahunda ya leta igamije gufasha abanyarwanda n'abanyamahanga batuye mu Rwanda kwizigamira by'igihe kirekire bityo bikazabafasha kuzabona pansiyo mu gihe bazaba bageze mu zabukuru. Amakuru dukesha urwego rw'igihugu rw'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB rugaragaza ko mu ngengo y'imari ya 2021-2022 akarere ka Gakenke ariko gahega utundi ku gipimo cy'ijana na 71%. Emmanuel Twishime, Yungwe TV, mu ntara y'Amajyaruguru.